Reka ngushimire cyane wowe wamaze gukora subscribe kuri Today 250 nawe kandi ushobora kuba utwumvisha ari ubwa mbere. Reka nkubwire ngo kanda kuri ako kabuto k'umutuku, manuka aho hasi ukande kuri ako kabuto k'umutuku, ubundi uhita utambika ugana iburyo ukande kukazogera kugira ngo amakuru n'ibiganiro tuzajya dushyiraho bizajye bihita bikugeraho ako kanya, notification ihita ikugeraho ako kanya. Ndizera ko umeze neza. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe radiyo 5 zirenze hano mu mujyi wa Kigali cyangwa se mu Rwanda hose muri rusange. Ni ukuvuga ngo ni radiyo zifite studio cyangwa zikorera ahantu heza, hateguye neza, hajyanye n'icyerekezo kandi harimo ibikoresho bigezweho. Iyo ufite igikoresho kigezweho bigufasha gukora akazi kawe neza cyangwa kugeza ku bagenerwabikorwa bawe ibyo wagombaga kubagezaho mu buryo bwa nyabwo cyangwa uburyo bukwiye. Rero murabizi ko igihugu cyacu kiri gutera imbere, kiri mu rugendo rw'iterambere. Iyo igihugu kiri gutera imbere rero gitera imbere muri sectors zose cyangwa mu nguni zose zigiye zitandukanye. Nta kabuza rero n'ibitangazamakuru bya hano iwacu nabyo byateye imbere. Byateye imbere, byagiye biva ku rwego rumwe bijya ku rundi. Niyo mpamvu uyu munsi twavuze tuti reka turebe ubundi izi radiyo duhora twumva, izi radiyo dukunda, izi radiyo dukurikirana umunsi ku wundi zikadufasha kumenya amakuru, aho zikorera haba hadekoye gute, haba hasa gute, kugira ngo na za zindi nyine zitarabasha kubikora neza nazo zirebere ku bandi ubundi ibintu bigende neza cyane. Tugiye kurebera hamwe radiyo 5 za mbere hano mu Rwanda zifite studio nziza zirenze, ziri kuri standard, ku buryo ushobora no kuyizanamo n'umuntu uvuye ibwota amasimba akakubwira ati wow, kabisa iyi ni studio iba yujuje ibisabwa. Ariko bitavuze ko n'izindi zitari muri izi 5 nazo zitameze neza cyangwa zidafite studio nziza. Nazo zifite studio nziza, zinakorera n'ahantu heza, ariko nyine urumva mu ishuri niyo mwese mwaba ba mbere, uwo mpampa we yise nabi ahita abo wanyu. Yes, niyo mpamvu tugiye kurebera hano izi radiyo 5 rero zifite studio zirenze, zimeze neza nk'uko muri kugenda mubibona aho ku mashusho. Tugiye guhera ku mwanya wa 5 ubundi tugende tuzamuka kugera ku mwanya wa mbere. Murajya mugenda mureba amafoto yuko izo studio ziteguye, ubundi namwe muragenda mujajinga. Hanyuma aho hasi muri comment uhasiga igitekerezo cyawe, utubwira uti ndabona iyi ngiyi ariyo yari ikwiye kuba iya mbere, cyangwa se aha mwibeshye, cyangwa se haburagamiyi. Ibitekerezo byanyu tubihaye ikaze rwose, biremewe aho hasi muri comment. Twagiye turera ku mwanya wa 5. Ku mwanya wa 5 muri izi studio z'amaradiyo agezweho cyangwa akunzwe na benshi hano mu gihugu, ntabwo tugendera ku mubare w'abayakunda cyangwa ku mubare w'abakurikira. Oya, twe turareba infrastructure, niko babyita mu ndimi z'abahanga, ngo infrastructure cyangwa se ibikorwa remezo. Ibyo bikorwa remezo rero twe turibanda muri studio gusa, kuko abenshi nyine bumva radiyo ariko ntabwo baba bazi ngo ubundi muri studio haba hameze hate, haba hasa hate, hagakwiye kuba hateguye gute. Nicyo tugiye kureba. Ku mwanya wa 5 nk'uko nari nkubwiye, turasanga radiyo ikiri nshyashya cyane, iracyari nshyashya mu mujyi wa Kigali. Ngira ngo muri kubibona bayita Isibo Radio cyangwa Isibo FM. Iyi ngiyi ni radiyo ikiri nshyashya, ikaba ari radiyo ifite na televiziyo, ni ya televiziyo y'Isibo, ariko uyu munsi twibanze ku maradiyo gusa, amateleviziyo nayo azabaza nyuma. Isibo Radio rero cyangwa Isibo FM niyo radiyo iri ku mwanya wa 5 mu zifite studio
zimeze neza cyangwa zitunganyije neza zigezweho hano mu Rwanda. Ngira ngo muri kubibona namwe ku mafoto, iyo ni studio ya Radio Isibo cyangwa Isibo FM, ikaba ikorera hano mu mujyi wa Kigali aho bita Rwandex, mu gitaje kinini cy'umweru. Urenze Rwandex kuri zira feruje usa nk'uri gukomeza ugana Kicukiro, nyine hari igitaje kinini cy'umweru kiri hariya rwose, niho Isibo FM ikorera. Muri kubibona rero muri studio yayo ukuntu hameze, ukuntu hatunganyije, ni nk'uko ikaba irimo microphone enye, ubwo ni ukuvuga ngo ushobora kwakira abantu 4 bose bari kuri mikoro mu gihe bari mu kiganiro. Ariko uburyo izi microphone ziba zikoze, ushobora gukora ikiganiro wicaye cyangwa ukaba wakora ikiganiro uhagaze. Ubundi nibwo buryo bwiza bugezweho ku maradiyo y'insirimu ajyanye na viziyo. Yes, Isibo FM niza ku mwanya wa 5. Muri kubibona ukuntu studio yayo imeze. Twagiye ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 turasanga radiyo iri mu zikunzwe na benshi. So hari umunyarwanda utayumvara. Iyi niyo nshatse navuga ko ariyo ihatse izindi zose mu maradiyo hano mu Rwanda, niyo iyoboye. Iyi bayita Radio Rwanda, ikaba ari radiyo y'igihugu, ikaba ari radiyo iyoborwa n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Ngira muri kubibona muri studio yayo nayo ukuntu haba hifashe. Buriyo muri kumva baba tipe bari kubabwira urubuga rw'imikino, cyangwa ba Ismail Mwanafunzi bari kubasomera amakuru agezweho. Dore nuko biba bimeze rwose, nuko studio ya Radio Rwanda imeze. Ngira ngo muri kubibona n'abanyamakuru iyo bicayemo ni gutyo biba bimeze. Naho ni kimwe na indi ya Isibo. Izi microphone ushobora gukoreraho ikiganiro wicaye, cyangwa se ukaba wanahaguruka, kuko iyo uhagurutse urayizamura nayo ikazamuka, ukaba ushobora gukora ikiganiro cyawe neza rwose uhagaze, mu gihe wumva utari muri vibe neza yo kwicara. Ngira ngo muri kubibona iyo niyo studio ya Radio Rwanda. Ni gutyo muri studio ya Radio Rwanda hasa. Twagiye ku mwanya wa 3 rero. Izo 3 zisigaye, kimwe mu bintu bituma wenda ziza kuri uyu mwanya ni uko zikoresha ikoranabuhanga ridasanzwe. Rikoresha ikoranabuhanga ridasanzwe rigezweho rishyashya ku bijyanye n'amaradiyo. Ku mwanya wa 3 turahasanga radiyo nayo yitwa Power FM. Power FM. Ngira ngo muri kubibona ivugira ku murongo w'104 n'igice kimwe. Ikaba ari Power FM. Ngiyo nayo studio yayo uko iba imeze. Nk'uko rero nari mbikubwiye, iyi Power FM usibye kuba uri kuyibona gutyo isa gutyo, ngira ngo urabona ko bakoresha system yitwa Lawo Relay Virtual Radio Software. Iyi ngiyi ni software cyangwa ni uburyo bushyashya bugezweho bujyanye nyine n'iterambere n'icyerekezo turiho. Nibwo buryo bugezweho nyine kuri ubu ngubu hano mu karere. Wenda abo hakurya y'amazi iriya bageze ku rundi rwego ruhambaye, ariko iyi Lawo nibwo igezweho ubu ngubu ku mugabane wacu. Ku maradiyo menshi agezweho y'insirimu uzasanga bakoresha iyi Lawo. Iyi Lawo rero ukuntu ikora, ni uburyo bugufasha. Urabona muri kubibona neza ko muri studio Power FM nta bintu bya mixer bihari. Icyo kimwe n'ize ebyiri zabanje Radio Rwanda na Isibo, nazo nta mixer wabonaga, ntago bikigezweho ko mixer biri aho muri studio. Ubundi kera wasangaga mixer, computer, ibiki byose biteretse aho muri studio. Ariko uko iminsi igenda nyine
bagenda bevuriwa cyangwa iterambere, nicyo bita iterambere rigenda rizamuka, hakaza andi masisiteme mashya ku buryo akazi kagenda karushaho gusa nka koroha cyangwa kakaba keza kagakorwa mu buryo bwiza kurushaho. Rero ngira ngo uri kubibona ko hano muri Power FM bo system bakoresha y'iyi Lawo Relay Virtual Radio Software ni system y'Abadage. Ni system y'Abadage imaze igihe ariko twebwe inaha nibwo ikigerwaho. Ngira ngo uri kubibona ko iriya meza ni nayo iriho mixer. Iyo mixer iba ari mixer ikoze mu buryo bwa touch screen. Ntago bigusaba ngo kuzamura mikoro, ngo kumanura, ngo gukaraga ngo utubuto. Ni touch screen, ni ugukandaho, ni ugukirikaho, ni ukugira gute ubundi bikijyana. Gayo nguko Power FM niyo iri ku mwanya wa gatatu. Na ifite agastudio kabye ngira muri kubibona. Power FM rero niyo iri ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa kabiri muri radio zifite studio nziza zisa neza zinatunganyije neza hano mu gihugu cyacu turahasanga radio nayo irakunzwe mw'abantu, ikundwa na benshi, murayikunda ndabizi, kandi n'abantu bahakora muranabakunda, murabafana bya hatari. Iyi ngiyi bayita Kiss FM, niyo iza ku mwanya wa kabiri. Kiss FM niyo iza ku mwanya wa kabiri ku maradiyo afite studio nziza, afite studio zigezweho hano mu Rwanda. Iyi ngiyi ikaba ivugira ku murongo w'102.3, murayizi cyane. Ngira ngo muri kubibona naho muri studio yabo ukuntu haba hameze. Nabo bafite nabo bakoresha iyi system ya Lawo Relay Virtual Radio Software. Nabo barayikoresha, ariko bo mu mwanya wo kugira ngo imeza yabo bayigire touch screen bahisemo kuzana ama-screen abariyo bashyira hano ku meza, ariko nayo n'ubundi ni touch, ni ama-touch. Aya ma-screen niyo batachingamo mu kuzamura, mu guplayinga, mu kugira gute. Yes, gayo nguko nta bya mixer ngo urakaraga ngo uragira gute, ngo urakaraga buto ngo zamura. Byaroroshye, ni uguhita abantu ukirikaho gusa ubundi bikagenda neza cyane. Ngayo nguko ngira ngo muri kubibona ko Kiss FM nayo ifite studio isa neza rwose, imeze neza kabisa, ntacyo wabashinja. Ku mwanya wa mbere rero, ku mwanya wa mbere ngira ngo uri kwibaza ngo ni iyihe. Iyi radio ni iy'ikigo cya kaminuza. Ikigo cya kaminuza gifite radio, kuko mu masomo bigisha harimo najyanye n'itangazamakuru n'itumanaho. Bahisemo rero gushinga na radio kugira ngo bizajye byorohereza abanyeshuri babo kubona aho bimenyereza umwuga ujyanye n'ibyo biga. Ariko byarenze kuba ari iy'ishuri, ahubwo yageze ku rundi rwego. Yafashe umujyi, yarakabye, iyirayoboye cyane ku bantu batavuga ikinyarwanda cyangwa abanyamahanga bumva icyongereza. Reka icyongereza ko nicyo bakoresha cyane. Iyi radio niyo bakunda kumva pe. Iyi niyo bakunda kumva rwose, mvuze ko ariyo radio iyoboye mu zidakoresha ikinyarwanda cyinshi. Yego nabo bakoresha ikinyarwanda n'amakuru yabo mu kinyarwanda, ariko bagira ibiganiro byinshi by'indimi z'amahanga ku buryo byorohereza abanyamahanga baba mu gihugu. Usanga bakorera imiryango igiye itandukanye mpuzamahanga baba mu gihugu, baba mu Rwanda. Akenshi usanga iyi ariyo radio bibonamo, ariyo radio bakunda kumva, ariyo radio bakunda gutumirwaho, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero mu minsi ishize bagize batya, baravuga ati reka ibintu tubishyire ku rundi rwego, tuve ku rwego twari turiho tubizamure tubishyire ku rundi rwego. Kandi koko byarakunze, kuko ubu ngubu tuvugana nibo ba mbere bafite studio imeze neza, irimo ibikoresho bigezweho byiza bishyashya kandi biri on top. Iyo nta yindi bayitsa Royal FM. Royal FM. Iyi ngiyi ni radio ya kaminuza
y'Abanyakenya ikorera mu Rwanda yitwa Mount Kigali University. Ako kantu n'abantu benshi ntabwo bari bakazi. Ubundi mbere yitwaga Mount Kenya, kandi koko no muri Kenya, kuko iyo mu Rwanda ni ishami, no muri Kenya n'ubundi yitwa Mount Kenya. Hano mu Rwanda rero byabaye ngombwa ko bayita Mount Kigali. Urumva nanjye nibazaga Mount Kenya uri gukorera i Kigali, uri gukorera mu Rwanda n'iki, umvaga bitari no gusoundinga neza. By the way, bahitamo kubihindura babyita Mount Kigali University. Isigaye yitwa Mount Kigali University, ntabwo cyitwa Mount Kenya. Nibo ba nyiri radio rero yitwa Royal FM. Ngira ngo muri kugenda mubibona aho ngaho ku mafoto ko mu by'ukuri aya mafoto uri kureba atandukanye izindi zose wagiye ureba nagiye nkubwira. Ku mafoto rwose urabona ko bitandukanye. Aba ngaba nabo bakoresha iyi system nshyashya igezweho yitwa Lao Relay Virtual Radio Software. Aba ngaba by'umwihariko ni nabo bafite lisanse yo kugurisha iyi soft hano mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo ushaka nawe ushinze radio cyangwa usanzwe ufite radio yawe ugashaka gukoresha iyi system ya Lao, ujya kuyigura aba bantu bo kuri Royal FM. Royal FM niyo ugenda mukadiringa ko niyo ifite lisanse, akaba ari bo baza kugufasha kuyinstara kuri radio yawe. Ngira ngo uri kubibona rwose ko hasa neza cyane, neza rwose. Ibi ngibi babivuguriye vuba, mbere ntabwo ari gutya yari imeze. Ibi nta n'ukwezi kurashira iyi studio bayigize gutya, bayishyize ku rundi rwego. Reka rero nkubwire gato kuri iyi Lao Relay Virtual Radio Software igezweho ku maradiyo menshi hano mu Rwanda. Iyi systeme igufasha kuba wakora ibintu mbere y'uko utangira ikiganiro ukaba wateguye. Mujya mwumva kuri Kiss FM, niho ngiye kubahera urugero. Kiss FM ushobora kujya mu kiganiro uri umunyamakuru, ugatangira ikiganiro ukarinda ukirangiza utaraplayinga indirimbo zose ziri guplayingwa ari izashyizwe muri system. Bitandukanye na bya bya kera, wumvaga umunyamakuru ari mu kiganiro ukaba wamuhereza ka message ugatubwira umusa none se nkaragiramo ako karirimbo bana bakoboye banjye bakumve. Ibyo byajyaga bibaho. Aha ngaha rero kuri iyi Lao, kubakoresha iyi system ya Lao ntago bikunda, kubera ko baba babanje gushyiramo imiziki yose iri bukinwe mu kiganiro, amapublicité yose ari bukinwe mu kiganiro, ibintu byose biri butambuke mu kiganiro baba babishyizemo, ku buryo haba hasigaye wa mwanya w'umunyamakuru agenda avugamo. Ibura birengera, ushobora kuvuga ngo ushobora guprogram ukavuga ngo umunyamakuru azajya avuga iminota 5, nyuma y'iminota 5 hajyemo indirimbo. Iyi ndirimbo igomba kuba ifite iminota iyi. Iyi minota nirangira harakurikiraho wenda indi ndirimbo nayo ifite iminota iyi. Iyi nirangira umunyamakuru yongera avuga indi minota 3, nyuma y'iminota 3 hazemo iyi publicity. Gutyo ku buryo aba ari ibintu biba biprogramye. Niyo mpamvu muzajya mukumva nk'umunyamakuru nko kuri Kiss FM cyane n'undi kubahera urugero, kuko niho mushobora guhita mubyumva vuba. Ukumva nk'umunyamakuru yari ari kuvuga bihise bimukata, indirimbo isizamukamo, cyangwa se hahise hazamo publicity. Bijya bibaho rimwe na rimwe. Ni kwa kundi umuntu aba ari kuvuga ariko wenda wateguye kuvuga ibintu byinshi, cyangwa ibintu ari kuvuga bibaye birebire, ya minota cyangwa ya masegonda baregeye muri systeme ya Lao ko ugomba kuba wavuze akaba arageze. Iyo ageze nta kindi ukora, wowe ntabwo uba ufite ubushobozi bwo kubisubiza inyuma. Ihita igukupa igakomerezaho ibindi byagombaga kujyamo. Nimba ari indirimbo, nimba ari publicité, bigahita bijyamo direct utararangiza kuvuga. Ibi mujya mubyumva abantu mukurikira radio cyane. Nicyo iyi systeme ya Lao rero ikora, nicyo itandukaniyeho n'abandi. Cyangwa ukajya kumva nanone akandi kantu, ukajya kumva nka radio yo mu Rwanda, ukajya kumva bashyizeho jingle ya Chris Brown. My name is Chris Brown, ndakumva ibiki n'ibiki.
biriya bintu rero ntabwo biba ari ibyanyabyo, ntabwo Chris Brown aba yarahuye n'abanyamakuru bo kuri iyi radiyo runaka ngo abaha ako kajingo, ntabwo ari byo, ahubwo ni ibintu bakorera muri iyi sisiteme nyine ya lao, akaba aribo babikorera ku buryo nyine ubyumva wowe ukagira ngo Chris Brown nawe yumva radiyo yo mu Rwanda, bikagucanga, ariko mu by'ukuri byose bikorerwa muri iyi sisiteme ya lao. N'ibindi byinshi bigiye bitandukanye, ngira ngo abahanga cyane muri mwebwe mu bintu bijyanye na communication cyangwa itumanaho n'ikoranabuhanga, ushobora no kujya nawe kuri Google ukayisearchinga ukareba, ikora ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko niyo sisiteme igezweho y'insirimu kuri ubu ngubu ku bitangazamakuru, ku maradiyo nyine, amaradiyo y'insirimu niko bimeze. Ngira ngo mwakoze cyane, dukomeze tubane, nugenda udakoze subscribe. Njye nitwa Iva Eritien.